usenga y'agahato si uko ntabizi ngo ndabizi ngo ariko imbere gato ngiye kubagirira neza. Haleluya! Imana ihindura amateka, reka tuyihe icyubahiro. Imana inyuranye ibihe, reka tuyihe icyubahiro. Ngo yanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana, ibyo uherutse kunkorera binoze ku mutima. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya! Ndanezezwa n'ibintu bimwe, ijambo ry'Imana riranezeza. Turagenda tugasoma inkuru za Dawidi, amina, cyangwa za Mose, cyangwa za Eliya. Twaziga, twazisoma turushya imitima yacu ikabohoka, kubera ko bari abagabo bubaha Imana, batindanye n'Imana, bari abagabo bashatse Imana. Haleluya! Kubw'iyo mpamvu badusigiye inkuru nziza, Imana ishimwe. Niyo mpamvu nakubwira ngo waba uri umukire ufite amamiliyare, tumikia Bwana, korera Imana, ubaha Imana, kuko niwubaha Imana nupfa imirimo yawe ntabwo izapfa. Zamura icyubahiro cy'Imana. Niwubaha Imana imirimo ukora niyo wapfa ntabwo ishobora gupfa. Iriya mirimo irakomeza igakora. Mu bantu b'abaperezida tuzi cyane bagize amafaranga menshi cyane muri Afurika, menshi kera, ni umuperezida witwaga Mobutu Sese Seko. Haleluya! Haleluya! Yari afite amafaranga, yicaraga ku ntebe za zahabu, yambaraga inkweto za zahabu, yaryamaga ku bitanda bya zahabu. Yari umuntu ukomeye. Ariko uyu munsi wamuvuga se umurwayi agakira, wasoma ibitabo bye se ukabohoka, wabisoma se ukumva ushubijwemo imbaraga. Haleluya!
niyo mpamvu wakira ubaha Imana, wakena ubaha Imana, waba koloneli ubaha Imana, waba liyetena koloneli ubaha Imana, waba perezida ubaha Imana. Haleluya! kubera yuko Imana yo mu ijuru niyo ibifite mu kiganza byose. Imana itugirire wabiringiye abantu barabahemukira ndetse babahaga amaso bakabakoze. Abiringiye abantu barabahemukira ndetse babahaga amaso bakabakoze. Ariko wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yanjye kuko urabikwiriye. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yanjye kuko urabikwiriye. Hallelujah! Hallelujah! Imana ishimwe, Mana yacu yamamara. Reka dusome ijambo ry'Imana. Haleluya! Reka dusome ijambo ry'Imana. Dusome ijambo ry'Imana riri mu Baheburayo. La bonne taya binidrayi. Imana ishimwe. Abaheburayo, reka dusome hano ku gice cya 2 umurongo waho. Imana itugire neza ku murongo waho wa 4. Usomye mwiza yahageza dufashe. Haleluya! Imana iragukunda, Imana irakwemera, Imana irakukunda. Reka nkubwire urukundo Imana igukunda ngo ruruta urw'abamarayika. Uri umuntu w'agaciro, uri umuntu ukomeye, uri umuntu udasanzwe. Ntabwo wiyizi, ntabwo urisobanukirwa, ntabwo urimenya, kubera ko waramutse wimenye ukamenya uburyo Imana igukunda, wajya uhora uvuga ngo Mana ushimwe. Haleluya! Ntabwo urahagera mama kwi. Abaheburayo gice cya 2 usome ku murongo waho wa 4 usoze ku murongo waho wa 6. Nishimwe Imana yifatanyije nawe guhamya. Imana iri kumwe nawe, Imana iragukunda, Imana ntabwo yakuretse, Imana ntabwo yakwibagiwe, Imana yaguhaye agaciro karuta ibindi bintu byose. Imana yaguhaye agaciro, uri uw'agaciro, uri uw'agaciro. Ndakubwiye ngo uri uw'agaciro. Wowe uri kumwe n'Imana yawe, ufite guhamya imbaraga z'Imana, ukabihanishisha umwuka wera. Ukabihanishisha iki? Umwuka wera w'Imana. Uyu mwuka wera ukura abantu aho babatabye. Uyu mwuka wera abandi batagira wowe utawuguhasha. Wayizamuriye icyubahiro, wayizamuriye icyubahiro Imana yawe. Haleluya! Gusenga ni ubuzima, gusenga ni imbaraga. Muze duhamye gukomera kw'Imana. Nta kimana yananiwe, nta kimana yananiwe. Fisto uribuka umuntu umwe nigeze gusenga afite ikibazo cy'ideni, benda kumutereza cya munara we, baramubwira ngo hari umuntu witwa Giharamagara ngo agenda gusengera. Baravuga bati si cyo Giharamagara, ati reka ajye kukireba. Zamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya, haleluya. Byakomeye, byakomeye. Imana imugirira neza,
imwishyura miliyoni 70. Zamura icyubahiro cy'Imana. Urukundo Imana idukunda nuko tutararumenya, ariko twarumenye tukegerana nayo cyane. Nta kintu cyananira Imana ku buzima bwacu, kubera yuko Imana yo mu ijuru ntacyo ntakibuze, byose irabifite, byose irihagije. Ntacyo yananiwe kugukorera, nta na kimwe inaniwe kugukorera, ahubwo ikibazo gihari, wowe uri hehe? Tuzamura icyubahiro. Uko wapi? Uri hehe? Urahagana he? Imana itugire neza. Haleluya. Ibihamya byacu bigaragarira mu mwuka wera, kandi mu mwuka wera bikagaruka no mu mubiri, abantu bakabitubonaho koko. Nese tuvuga Imana tutabonye twebwe? Twarayibonye, amaso yacu yarayibonye. Twabonye imirimo y'intoki z'Imana. Twabonye Imana idutuza i Kigali ku gahato. Twabonye Imana itubesha mu mujyi. Twabonye Imana itugaburira. Twabonye Imana itanga akazi mu miryango yacu. Twabonye Imana ihindura amateka mu miryango yacu. Twabonye Imana iturerera abana barakura. Twabonye Imana idushyingirira abana. Twabonye Imana iduha abuzukuru, kandi abo ngabo bakorewe ibyo twarabyawe turajugunywa. Twarabyawe turarekwa, ariko baturetse Imana natwe irahari. La bonne taille binidra. Batwigizayo Imana natwe irahari. Bumva ko tutazongera kubaho, ariko turiho, kandi turiho tuvuga Imana, turiho dushima Imana. Imirimo yakoze iratangaje. Izamurira icyubahiro. Nigeze kubyara umwana, umuntu umwe aravuga ngo ariko bariya abana babyara bazabarera, bazakura se, bazabaho se. Alawa tayabi. Ngereka bababyara bazajya babaga umwe none bamugaburira abandi. Reka nkubwire, ijambo umwana w'umuntu yagufasheho ntabwo ari iryo Imana yagufasheho. Hari umuririmbyi waririmbye ngo dosiye yanjye yari yanditse nabi, Yesu ayibonye ngo ayihindura neza we. Dosiye yanjye yari
kwandikaho ibi bimeze biti. Gumana n'Imana, gumana n'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana mwarisomye, muri kurisoma. Haleluya. Imana ishimwe. Imana yabahaye icyubahiro kiruta icy'abamarayika. Haleluya. Ibaha ubutwari, ibaha ubutsinzi, ibaha kuba abantu badasanzwe, ibaha gutegeka iby'isi. Mana yanjye. Haleluya. Barangiza mukarira, Imana imbabarire kwivovotera amasezerano yaratinze se ngo uyahende. Ndakubaje nsubize, yaratinze ngo uyahende? Yaratinze ngo uyahende? Yaguhaye agaciro karuta kaba, yaguhaye agaciro karuta k'abamarayika, iguha gutegeka iby'isi, iguha kubijera no kubiyobora. Tuvuge ngo amina. Ese impamvu tutabiyobora ni iyi? Njye ntago ndimo. Haleluya. Ndi kubaza mwebwe. Imana ishimwe, kuko njyewe yangiriye neza ndabiyobora mu izina. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Imana yacu yamamare, Imana yacu yamamare, Imana yacu yamamare. Imana niba yarabahaye ubutware, ijambo rikavuga ngo yaduhaye ubutware burenze ubw'abamarayika. Amen. Ni kuri kuburanya Imana uyu munsi. Amen. Ikontorora neza, umenye kuri kugenda uko Imana ishaka. Reka nkubwire, umukozi Imana yabitubwiye, ntabwo muri iyi si turimo, ntabwo ari iwacu. No, ntabwo ari iwacu. Haleluya, haleluya. Turi abacumbitsi, kandi iyo umuntu acumbitse ntabwo ibintu byose ariko bimubera byiza. Ariko turamutse dusenze Imana, tukegera Imana cyane, ukumva ko Imana yaguhaye ubutware, wabitegeka. Ariko burya zamura icyubahiro cy'Imana. Nta kintu wabura, nta kintu wabura n'Imana, kuko byose Imana yabiduhaye, kuko byose Imana yaduhaye kubijera. Ngo mbese umuntu ni iki kumwibuka, cyangwa umwana w'umuntu? Haleluya. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Komerana n'Imana, ugendane n'Imana, uyizere, uyihange amaso, uyiringire, izakugirira neza. Ineza natwe twarayibonye. Abo bana bavugaga ngo ndi kubyara sinzabarira, se ntibazakura ntibakuze. Pepera Yesu, pepera Yesu. Ni inkumi narashyingiye, n'abandi bagiye gushyingirwa, n'abasore bagiye kurongora. Zamura icyubahiro cy'Imana. Barivuga nanjye nkomeza gusenga, barivuga ababyara bazapfa, kavuga ngo Mana we itegereza abana banjye. Mana nkavuga ngo nasenga ijambo ryawe riri muri Zaburi y'112 irambwira ngo uwubaha Uwiteka uhereye aka kanya, uwubaha Uwiteka uhereye uyu munsi ngo azagira umugisha. Ngo abana ng'imbuto zo mu nda, imbuto ayiwe ndafashijwe. Imbuto ngo zo mu nda yacu wazizamuza amaboko hehe mu isi. Ntabwo zizayagwiza ariko twagiye mu ijuru, ahubwo ni hano hehe ngo umuryango wawe uzagira umugisha. Umuryango w'abubaha Imana uzagira umugisha. Umuryango w'abasenga Imana uzagira umugisha. Ngo hazagira umugisha ngo igitenga avugiramo, ngo azagira umugisha mu mudugudu atuyemo, ngo azagira umugisha mu mukumbi we, mu kororoka kw'inka ze. Nose mu ijuru tuzorora inka? Ntabwo mu ijuru tuzorora inka. Haleluya. Ibyo ijambo ry'Imana ritubwira
nibyo tuzabonera ahangaha. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya, haleluya.